Ko ndagushyiramo ishyi nucunga nabi. Nongera nkubwire ndagushyiramo ishyi wa muntu. Ninde muntu uba ukomanga inzu ya boss muri iki gitondo ariko? Ni we muko? Uje kugira ute? Bimeze bite? Sha meze neza. Wowe? Sha nanjye meze neza. Uje kureba nde? Bitarimo. Bitarimo. Turashaka gufata mu nzu. Kandi umugore we mvuga ko byemewe ko nakinjiramo umuntu wese yaba ahari. Nguri iki? Ntabwo mva Ikinyarwanda. Ntabwo numvishe ngo uri umugore we? Nese ko boss nta mugore afite noneho we yakuzanye gute? Gabanyijwe. Ngo mbwira nyine ikintu nakubwira wava mu nzira nkatambuka. Hano nta muntu wemerewe kwinjira, boss yarambujije. Kwa nyine ndi umukozi wo mu rugo nawe nakubahuka boss. Ubu hinjiye naba nubahutse boss. Okay, ngamuhamagare. Muhamagare nta phone mfite. Nta telefone ngira. Kereka wowe umuhamagaye nkumva. Kandi naje namuhamagaye. Wamuhamagaye? Ahubwo mpinzira. Oya kereka wenda niba uraza tukigana ariko boss we ntago tukigana mu biki muho. Ese ngiye ntago twaganira. Ariko ufite akazeyuko. Akazeyuko ariko nuko yake abakobwa b'i Kigali mwirata. Nese ubu ntago twaganira mwana. Ntago twa nese ubu urukwerekana iki ntago twaganira. Gute se? Nyine gute? Uhereye bari ku buryo ndi boga. Icyo ndi n'umusirimu. Urabona tutaganira se? Inzu boss yarayisigiye twanakwiganirira yarambwiye ngo agiye mu butumwa bw'akazi urumva nyine ibintu byabi. Wowe tuganira wowe. Ese deni tuganira wabi? Hari ubwo wapfa. Ubu kuganira nawe urabona ari ikibazo. Nyine urabona ari ikibazo ngiye kuganira nawe. Ariko nakubwiye ko ndeba nawe reka uri kwireba ko natireba se urabona natari boga reka ndi n'umusore. Nese urabizi ko ndi n'icyamamare buriya kugira uvuga ngo ntabwo twaganira. Wamamaye rwose ubwo se niyo batanze ubwo se we ntabwo unzi. Vishwa mu nzira nitambuka. Aha nta muntu wemerewe kwinjira nabikubwiye. Ndagusiratinga. Gore Yesu dore nanjye ikibando ndagifite. Nkoraho. Pepe nkoraho. Ibintu mwikangisha ngo barafunga ariko bafunga gute? None nzi uyikandagira ngo uri umugabo. Ni ukuri kw'Imana uyikandagiremo. Ntese ndi kukubeshya. Uyikandagiremo ubwo uri umugabo. Boss ntawe uhari. Uri kujya he? Ukandagiramo se na boss bihurira. None se urakandagiramo uje kumara icyo utari umugore? Ubibwire se ko ntari umugore. Ntese ko ngiye yamaye abantu. Abantu bose bareba perezida. Arabambwira kuko ninjye tubana njyenyine. Kandi ufite ikiburi. Umva rero wa mukunda ndagushyiramo ishyi nucunga nabi. Nongera nkubwire ndagushyiramo ishyi wa muntu. Ariko kagashanoshano. Erega tuba twaravuye mu cyaro tubabaye ushobora kumenyera ugasanga ndagukubye kandi wasanga wowe n'umwana w'umukire kandi unamenye ugasanga ndagukubye nk'ukubise ribi kafunga wandika. None se mushaka ko nkureka wambaye inzira n'itambuka. Ngiye inzira subiriyo waturutse kumva. Subiriyo naturutse ko nawe n'isano ufite. Ese kugiye kunkubita? Va mu nzira n'itambuke. Aha nta muntu wemerewe kuhinjira. Bose reka araza kwerekesha. Kazo muhamagara. Egera isigaye zirata z'abakobwa.